nta kintu na kimwe gikwiriye kutubuza gutanga ituro dushyigikira umurimo w'Imana, usibye kimwe gusa. Ikaze ho dukurikiye kuri channel yacu Rugero TV, reka kandi mwifurize gukomeza kugira ibihe byiza nyuma y'igice kijyanye na coronavirus ndetse n'urukingo abavuga na 356 aho twagiye tuhugurwa cyangwa se twahuguwe ibijyanye nuko nta hantu bihuriye usibye ko abantu babyitirira nta kuri kurimo. Uyu munsi tugiye kugaruka tuganira ku kintu cyitwa icya cumi n'amaturo. Ni ikintu gikunze kugirwaho impaka nyinshi n'abakristo batandukanye bitewe n'imyemerere cyangwa se inyigishirize baba barahawe. Ariko se ijambo ry'Imana rivuga iki? Dukuyeho ibyo twigishwa rimwe na rimwe bizamo n'amarangamutima, ukuri kw'ijambo ry'Imana ku cya cumi n'amaturo ni ukuhe? Reka Evangeliste Navutse Parfait adufashe, ubwo araza kutubwira ese kubera iki cya cumi gihari n'amaturo byavuye, ese n'icyaha umuntu utakishyuye, ese kuba umuntu akennye nuko adatanga icya cumi n'amaturo. Ni ibibazo bitandukanye, nawe ndibaza ko afite bimwe ajya yumva abantu bibazaho. Reka tumuhe ikaze akomerezeho anatuganiriza kuri iyi nsanganyamatsiko. Murakoze cyane kongera kunyakira hano muri studio z'Urugero TV. Imana ibaho umugisha. Dukomeje kandi gushimira abakunzi bacu, abakunzi b'ikiganiro bakomeje gukurikira izi nyigisho. Imana ibaho umugisha cyane kuko bigaragara ko mukomeje gufashwa. Iyi nyigisho cyangwa se ingingo tugiye kuganiraho nk'uko mwari mumaze kubivuga, ni inyigisho ivuga ku cya cumi. Iyi nyigisho ni inyigisho ikomeje guteza ibibazo mu matorero. Twagiye tubona ibibazo byinshi mu matorero, intambara nyinshi mu matorero uyu munsi zihari rwose. Murabizi mwebwe mudukurikiye cyane cyane abafite amatorero babarizwamo atandukanye. Ikibazo gikomeje guteza imvururu mu matorero atandukanye ni amafaranga akomeje gutukisha misiyo ya Yesu Kristo yivuga butumwa, akomeje gutukisha umubiri wa Kristo ari ryo torero ryera rishimwa n'Imana. Amafaranga akomeje guteza ibibazo mu itorero. Iyo tuvuze amafaranga rero abantu bahita bumva icya cumi. Uyu munsi bigezaho abantu bavuga bati gushinga itorero cyangwa gutangiza itorero ni business. Mu yandi magambo, itorero ryabaye business, itorero ryabaye ubucuruzi. Nyamara siko byagakwiye kumera. Icya cumi iyo kivuzwe abantu bumva amafaranga, abantu bumva business. Ariko igituma icya cumi gikomeje guteza ibibazo mu matorero ni ukudasobanukirwa, niko nabyita. Ni ukudasobanukirwa ijambo ry'Imana. Ese icya cumi ni iki? Reka dufate Bibiliya zacu dusome muri ubundi icya cumi tukibona cyane mu Isezerano rya Kera. Ni naho kiri iri jambo, ni naho ribarizwa mu Isezerano rya Kera, kuko mu Isezerano rishya ntitwongera kubona iri jambo ryitwa icya cumi. Kandi mu Isezerano rya Kera ryari itegeko gutanga icya cumi. Niyo mpamvu reka mvuge nk'imirongo dushobora gusoma iryo tegeko. Ni itegeko Imana yahaye Abisirayeli, ibategeka ko bagomba gutanga 1/10 mu rusengero. 1/10 ryari itegeko Imana yahaye Abisirayeli. Ushobora kubisoma mu Balewi igice cya 27 ku murongo wa 30, cyangwa se mu Kubara igice cya 18 ku murongo wa 26. Ushobora kubisoma kandi mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 14 ku murongo wa 20, cyangwa se mu Ngoma za kabiri igice cya 31 ku murongo wa 5. Iyi mirongo cyangwa ibi byanditswe nkubwiye ni ibyanditswe byerekana igihe Imana yategekaga Abisirayeli kujya baziririza cyangwa se bashyira mu bikorwa batanga icya cumi. Nyamara kandi iki cyari igihe cy'amategeko, cyari igihe cya Mose. Amategeko ni amategeko yitiriwe Mose ariko yahawe n'Imana. Nyamara kandi
mbere y'igihe cy'amategeko tubona Aburahamu nawe atanga icyacumi igihe yagihaga Melikisedeki. Uyu Melikisedeki yabayeho rimwe, yongeye kubaho, nta handi twongera kumubona mu byanditswe usibye mu gitabo cy'Itangiriro, muri Zaburi no mu gitabo cy'Abaheburayo. Ariko kandi si Aburahamu wenyine wagitanze mbere y'igihe cy'amategeko, kuko tubona na Yakobo igihe yasabaga Imana ko nimurinda akagaruka mu rugo iwabo i Kanani amahoro, igihe yarahunze mwene se Esawu, azashimira Imana kandi avuga ko azayihereza 1/10. Urumva icyo gihe nabo ni mu isezerano rya kera, ariko aba ni abagabo bari barahishuriwe iby'iri tegeko ry'icyacumi. Yari Aburahamu n'umwuzukuru we Yakobo, nabo batanze icyacumi bitarahinduka amategeko mu gihe cya Mose. Iyi mirongo rero nagusomeye mu Balewi 27:30, kubara 18:26, gutegeka kwa kabiri 14:24, no mu ngoma za kabiri 31 umurongo wa 5, ni mirongo yerekana noneho igihe icyacumi cyahindukaga, igihe Imana yategetse Abisirayeli ko bagomba gutanga icyacumi. Rero icyacumi, iyo tuvuze icyacumi, ni 1/10 by'umusaruro w'Abisirayeli, 1/10 mu byo Abisirayeli babaga basaruye bakabishyikiriza abatambyi mu rusengero. Intego y'icyacumi yari iyihe? Twavuze ko icyacumi cyakoreshwaga mu isezerano rya kera, kandi ryari itegeko Imana yahaye Abisirayeli, ntabwo ari itegeko Imana yahaye itorero. Nta nubwo icyacumi kivugwa, ntitukibona mu isezerano rishya. Intego y'icyacumi rero yari iyihe? Intego y'icyacumi, icyacumi kwari kugira ngo gifashe abatambyi, kwari kugira ngo ni ibintu bitatu, ni ibintu bine. Kwari kugira ngo gifashe abatambyi, kwari kugira ngo gifashe mu mirimo, ibikorwa byakorerwaga mu rusengero, kwari kugira ngo gifashe mu myiteguro y'iminsi mikuru Abisirayeli bizihizaga, kwari kugira ngo gifashe abakene batari bafite ubutaka. Reka nongere subiremo ibi bintu, ni bine. Icyacumi cyari gifite intego yo kugira ngo gifashe abatambyi. Urabizi neza ko abatambyi babarwaga mu muryango wa Lewi, ntibigeze bahabwa gakondo, bagombaga rero kugira ikibatunga, ikibabeshaho. Rero Abisirayeli bazanaga icyacumi 1/10 mu byo basaruye cyangwa se mu byo binjije. Icyo 1/10 cyashoboraga gufasha abatambyi, cyashoboraga gufasha mu bikorwa, mu mirimo yo mu rusengero. Nituvuga ngo mu mirimo yo mu rusengero, hari ibikorwa byinshi bitandukanye. Hari abarindaga urusengero, hari ibikoresho byakoreshwaga mu rusengero, kandi ibyo bikoresho byashoboraga kumeneka, bimwe byashoboraga kumeneka cyangwa se bikangirika. Byasabaga ko babibungabunga, babirinda, babyitaho. Amasuku yakorwaga mu rusengero. Ibyo byose byari ibikorwa, ariko bitashoboraga kubaho hatabayeho kugushyigikira uyu murimo w'Imana wo mu rusengero. Icyacumi rero cyari gifite gahunda yo gufasha abatambyi, gufasha ibikorwa byo mu rusengero. Kandi iki cyacumi, muri iki cyacumi cyatangwaga n'Abisirayeli, ni naho havaga ubushobozi bwo gutegura iminsi mikuru itandukanye. Iyo tubona n'iminsi mikuru 7 yakorwaga n'Abisirayeli mu gihe cy'isezerano rya kera. Ikindi kandi tubona nuko iki cyacumi cyatangwaga n'Abisirayeli cyazaga gufasha abakene batari bafite amasambu cyangwa se batari bafite gakondo, batari bafite ubutaka. Iyo rero urebye neza ibi byacumi byatangwaga, ko hari ibyacumi byinshi. Urumva hari cyafashaga abatambyi, cyafashaga imirimo yo mu rusengero, icyafashaga mu minsi mikuru, icyafashaga abakene badafite ubutaka, badafite aho kuba. Iyo urebye ibi byacumi byatangwaga, usanga ahubwo byararengaga 1/10, aho benshi bemeza ko Abisirayeli batangaga 23% by'umusaruro. Urumva ko ibyo batangaga birenze 1/10. Rero ndagira ngo nshimangire iki kintu ko icyacumi ryari itegeko Imana yahaye Abisirayeli mu gihe cy'isezerano rya kera. Ntabwo ari itegeko dufite uyu munsi, ntabwo ari itegeko Imana yahaye itorero, kandi uyu munsi tukiri mu isezerano rya kera, ahubwo turi mu isezerano rishya. None se uyu munsi mu isezerano rishya ni iki tugomba gukora, cyangwa se ni iki tugomba gutanga? Uyu munsi ntabwo ijambo ry'Imana mu isezerano rishya
ntabwo duhamagarirwa gutanga ibya cumi. Igihe Yesu Kristo yazaga mu isi, tuzi neza ko yavutse mu gihe cy'amategeko. Yaraje abaho mu gihe cy'amategeko, n'imikurire cyari igihe cy'amategeko, ariko amaze kuzuka institution y'Imana cyangwa se imitegekere y'Imana mu buryo bw'iyobokamana yarahindutse, kuko amaze kuzuka ibya kera byahise birangira. No kuvuga ngo isezerano rya kera ryahise rirangira, kuko yamaze gupfa, yaravuze ngo byose birarangiye. Isezerano rya kera ryahise rivaho, hatangira isezerano rishya. Ni ukuvuga ngo niba tuvuze ngo isezerano rya kera ryahise rivaho, ibitambo byatambwaga byavuyeho, inyamaswa zatambwaga zavuye, ibicaniro byavuyeho, iriya mihango yose yakorwaga yavuyeho. Niba imihango n'ibyo bitambo byatambwaga byaravuyeho, ni ukuvuga ngo byajyanye n'ibyacu. Ahubwo Yesu Kristo atangiza iyindi institution nshyashya, atangira iyindi, mu mbare gukoresha ijambo, iyindi miyoborere mu buryo bw'iyobokamana ry'abakristo rishyashya. Muri iyo miyoborere mishya y'iyobokamana ry'abakristo, havuyemo ibyo bya cumi, havamo ibyo bitambo, noneho Kristo atangiza ibindi bishyashya. Muri ibyo bishyashya rero hajemo icyo twakwita ituro. Ariko ituro no mu isezerano rya kera ryari rihari, ariko uyu munsi ryitwa ituro, kuko uyu munsi mu isezerano rishya ntabwo duhamagarirwa gutanga icya cumi, ahubwo dusabwa gutanga ituro. Umva uko Pawulo yabwiye abakristo b'itorero ry'i Korinto. Yarababwiye mu Bakorino, ntabwo turi buhasome, ariko abafite Bibiliya bashobora kuhasoma. Mu Bakorino ba mbere igice cya 16 ku murongo wa mbere n'umurongo wa kabiri. Ushobora kandi no gusoma mu Bakorino ba kabiri igice cya 9 ku murongo wa 7, aho Pawulo yababwiye ko bagomba kuza mu rusengero bafite ituro, kandi ku munsi wa mbere w'iminsi 7. Iyo tuvuze umunsi wa mbere w'iminsi 7, ni ku cyumweru kuri kalendari ya Gregory, ariyo kalendari tugenderaho uyu munsi. Pawulo rero yasabye abakristo b'itorero ry'i Korinto kujya baza mu rusengero bitwaje ituro, ariko kandi yongeraho ko gutanga iryo turo ugomba kuritanga ku bushake, ntabwo ari itegeko. Ugomba kuritanga ku bushake kandi ukaritanga ubyishimiye. Urumva rero itandukaniro rihari. Icya cumi twabonye ko ryari itegeko, kandi ryahawe bande? Ryahawe Abisirayeli. Ryari mu gihe cy'isezerano rya kera. Hanyuma isezerano rishya ritangijwe na Yesu Kristo amaze kuzuka. Ntabwo bikitwa icya cumi, ahubwo bihindutse iki? Bihindutse ituro. Ituro tugomba gutanga gute? Ese turitanga ku itegeko? Oya, ntabwo ituro ryo mu isezerano rishya turitanga ku itegeko, ahubwo turitanga ku bushake bwacu, kandi tukaritanga tunezerewe. Ariko mu gihe cy'Abisirayeli byari itegeko gutanga 1/10. Turabona rero ko hariho itandukaniro. None se iri turo, abantu benshi bajya bavuga ngo pastori, ngo tumuha amafaranga yacu ngo aribwa n'abapastori, umushumba wacu, apotre, n'amatitire atandukanye, nibo birira amaturo yacu n'ibiki. Ariko se urumva niba utangiye kuvuga gutyo, biragaragaza ko ari wowe uvuga ufite ikibazo, ari n'uwo wahaye iryo turo wenda akarikoresha gutyo nawe afite ikibazo. Kuko niba yararikoresheje mu buryo budakwiriye, nawe afite ikibazo, kuko ituro rigomba gukoreshwa mu buryo bukwiriye. Ariko nawe uvuga gutyo ufite ikibazo. Ikibazo ufite ni iki? Nuko niba utangiye kuregreta gutyo, niba utangiye kwicuza impamvu watanze iryo turo, nuko waritanze bitavuye ku mutima, nuko waritanze utabishaka kandi utabyishimiye. Iyo utanze wishimiye iyo utanze bivuye ku bushake kandi wishimiye icyo utanze, ntabwo na rimwe ushobora kwicuza. Wowe uratanga uko ubikoze ku bushake, hanyuma niba utanze uwo uhaye abikoresha neza, abikoresha nabi, wowe ntabwo biba bikureba. Biba bisigaye ni urubanza rwe n'Imana. Igikuru wowe wabikoze, kandi biba byiza ubikoze ku bushake bwawe, ukabikora ubyishimiye. Rero
nari ndiho mvuga ngo intego, twabonye ko intego y'icyacumi kwari ugufasha abatambyi, kwari ugufasha mu mirimo yo mu rusengero, kwari ugufasha abakene badafite ubutaka, kwari ugufasha mu gutegura iminsi mikuru abisirayeli bizihizaga. Ariko tugarutse ku ituro, iri turo ritangwa n'umukristo wizeye, akaritanga ubushake, akaritanga anezerewe. Intego y'iri turo n'ubundi ni ugushyigikira umurimo w'Imana. Turabizi neza ko ku matorero yacu rimwe na rimwe hari abapasitori babizerwa, bahamagariwe gukora umurimo w'Imana, babizerwa rwose. Ndabizi ko hari abandi batarabizerwa, ariko hari abandi bapasitori babizerwa, reka mbite nkoresheje ijambo, baba full time, bahora ku itorero badusengera, batwigisha ijambo ry'Imana, nyamara badafite ikindi kintu kibatunga kibabeshaho. Bene abo iyo utanze bya bintu utanze bibasha kubafasha gufasha wa mushumba mu mibereho ye ya buri munsi. Kuko niba twigisha, niba dusengera, ntidukwiye kwirengagiza ko akeneye n'ibindi bimufasha mu buryo bw'imibereho, mu buryo bw'ubuzima, kuko ubuzima hari ibyo budusaba. Si kuba pastori gusa babizerwa, turabizi neza ku itorero, amatorero yacu, urusengero rusengeramo ruzakenera amashanyarazi. Ese amafaranga azishyura amashanyarazi azava hehe? Hazava muri kwa gutanga kwawe, bivuye ku mutima ubishaka, bivuye ku mutima ubikunze. Uzavuga uti nsengera mu rusengero, baracuranga, barakoresha ibyuma by'umuziki, wenda barakoresha n'ibindi byinshi bikenera amashanyarazi, kubera yuko mpafashirizwa, kubera yuko binyubaka, ibyo numva ahangaha, ibyo nigishwa ahangaha, masengesho bansengera agira impact, agira ingaruka nziza mu buzima bwanjye, mu bugingo bwanjye, mu buryo bw'umwuka. Reka nkore ku butunzi Imana yampaye, nshyigikira umurimo w'Imana. Kandi ntabwo dushyigikira umurimo w'Imana ku matorero dusengeramo gusa, ushobora no gushyigikira umurimo w'Imana hanze y'itorero rusengeramo. Hari amaradiyo hirya no hino twumva yigisha ijambo ry'Imana, hari abapasitori bagenda bavuga ubutumwa hirya no hino, akavuga ati ngiye nko muri Sudani kujya kubwiriza ubutumwa, ugasanga yabuze itike imugeza muri Sudani. Wenda uwo mupasitori nta nubwo, cyangwa se umuvugabutumwa si uwo mu itorero ryawe. Ndimo ndavuga intego y'ituro uyu munsi mu isezerano rishya. Icyo gihe nk'umukristo, nk'uwizera, kuko twese tutitaye ku matorero dusengeramo nubwo yabatandukanye, ushobora kuvuga ngo muvugabutumwa, kugira ngo ubutumwa bwiza bugere kure, niba hari ikiganiro ufite kuri radiyo, ndakora ku butunzi bwanjye kugira ngo nshyigikire iryo vugabutumwa ukora. Ndakora ku butunzi bwanjye kugira ngo nguhe itike ikugeza muri Somalia cyangwa se kugeza muri Sudani kujya kuvuga ubutumwa bwiza. Iryo turo utanze rigira umumaro mu kwamamara ku butumwa bwiza. Urumva rero intego y'ituro ntabwo kwari gufasha abatambyi gusa, nkuko icyacumi cyari kimeze, ngo nta nubwo kwari gufasha abakene gusa nkuko icyacumi cyari kimeze, nta nubwo kwari gufasha mu gutegura iminsi mikuru y'Abisirayeli bizizaga. Izo zari intego z'icyacumi, ariko intego y'ituro uyu munsi ni ugufasha umurimo w'Imana, no gushyigikira ivugabutumwa. Kandi munyumve neza, ushobora no gutanga ituro kugira ngo ufashe abakene, abatishoboye, nabyo ni byiza. Ariko nk'uko tubibona, ituro ryo mu isezerano rishya rigomba kuba ritanzwe ku bushake, ubishatse, kandi ukabikora ubikunze. Rero ntabwo nshaka n'ubundi gutinda, reka tugane ku musozo w'inyigisho, ngira ngo usobanukiwe ko mu isezerano rya kera hatanzwe itegeko ry'icyacumi rihabwa Abisirayeli. Mu isezerano rishya nta tegeko, umukristo uwizeye wese ntabwo tukigengwa n'amategeko, nk'uko tubisoma mu Baroma mu gice cya 6, ahubwo tugengwa n'ubuntu twagiriwe kubwo kwizera Yesu Kristo. Rero icyo dukora, ntabwo dutanga icyacumi. Reka mvuge gutya, abantu bavuga ngo natanze icyacumi, iryo jambo ntabwo ari ijambo ryo mu isezerano rishya, ni ijambo ryo mu isezerano rya kera. Ahubwo uyu munsi sinzi impamvu abantu bavuga ngo ibyacumi n'ibyo mu isezerano rya kera. Iryo jambo icyacumi ntirikwiye gukoreshwa mu isezerano rishya. Mu isezerano rishya hakoreshwa ituro. Reka wenda basi tubyite ko ari ituro ridasanzwe, ariko ituro ryose ni ituro. Mu isezerano rishya ni ituro, hanyuma iryo turo rikaza rishyigikira umurimo w'Imana.
tugana rero ku musozo dufata umwanzuro, nakubwira ko icya mbere Yesu Kristo yasohoje itegeko ry'icyacumi. Ni ukuvuga mu isezerano rishya byararangiye, byose byararangiye. Kuvaho Kristo apfiriye, agahambwa, akazuka, kuvaho azukiye, byose byararangiye. Kuko ibintu byose tubona mu isezerano rya kera, byaba biriya bitambo, ziriya nyamaswa babagaga bakabishyira ku gicaniro, biriya byose byo mu isezerano rya kera byashushanyaga uwagombaga kuza ari we Yesu Kristo. Icyacumi nacyo rero cyashushanyaga Yesu Kristo. Uti kubera iki? Icyacumi ubundi kimwe mu icumi ni ukuvuga ngo ni icya mbere. Mu cyongereza ni first fruits, ni ibya mbere. Ni ukuvuga ngo niba ubonye 10 ku 10 uratanga icya mbere muri ibyo 10 ku 10. Icya mbere mu Bakorinto ba mbere igice cya 15 ku murongo wa 20, reka hano tuhasomeye kuko ntabwo twigeze dusoma Bibiliya cyane uyu munsi. Mu Bakorinto ba mbere, Abakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 20 aravuga gutya. Abakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 20, umva uko haravuga ngo ariko mu by'ukuri Kristo yarazutse atubera umuganura wapfuye bazazuka. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga Kristo yasohoje iri tegeko ry'icyacumi ubwo yazukaga aba umuganura. Iyo bavuze umuganura, niwe wazutse mbere y'abandi bazazuka, kuko tuzi yuko abapfuye bamwizeye nabo bazazuka kuko hari uwabanje kuzuka ari we Kristo. Urumva uko kubanza niko kuba kimwe cyane, ni rya rimwe n'icumi yabaye umuganura w'abagomba kuzazuka. Yesu Kristo rero ni muri ubwo buryo yasohoje itegeko ry'icyacumi. Uyu munsi ku bwa Yesu Kristo ntitukigengwa n'iri tegeko ry'icyacumi. Ikindi, tugana ku musozo, gutanga kose kw'iki gihe ntabwo bikwiye kwitwa icyacumi, bikwiye kwitwa ituro. Ntabwo ari icyacumi ahubwo ni ituro. Kandi gutanga kose gukwiye kuba mu bushake kandi tukabikora n'umutima ukunze. Ntabwo dukwiye gutanga kubera yuko umushumba yadutegetse. Ndagaya abashumba bategeka abakristo gutanga ku byabo. Ntabwo tukigengwa n'amategeko. Uyu munsi umukristo uwizeye agomba gutanga ku bushake bivuye ku mutima, akabikora bikunze. Uwo mushumba utanga amategeko, utegeka umuntu kuguha amafaranga, kuguha kubyo atunze, urakora amakosa. Birashoboka ko waba ubikora kubera ko udasobanukiwe ijambo ry'Imana, udasobanukiwe neza ijambo ry'Imana. Ariko ijambo ry'Imana tubona neza ko mu isezerano rishya ntabwo tugomba gutanga ku bw'itegeko, dutanga ku bushake kandi tukabikora tubikunze. Iyo udatanze ku bushake, iyo udatanze ubikunze, ibyo utanze Imana ntabwo ibyishimira. Ikindi, tugomba kumenya ko gutanga ituro ari igikorwa cyo kuramya. Kuramya ni ugutanga. Gutanga egare kuramya. Gutanga bihwanye no kuramya. Iyo dutanga tuba turamya Imana. Kandi umenye ko Imana ntikeneye amafaranga yacu. Oya, Imana ni umutunzi. Nkuko tubisoma muri Zaburi ya 50 ku murongo wa 10, Imana ivuga ko ibiri mu isi byose ari ibyayo. Amashyo n'amatungo byose ni ibyayo. Ntabwo Imana ikeneye amafaranga yawe. Imana ikeneye umutima wawe. Imana ikeneye ingingo z'umubiri wawe. Nkuko tubisoma nanone mu Baroma ibice 12 ku murongo wa 1, aho ijambo ry'Imana ridushishikariza kwitanga, mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima bishimwa n'Imana. Imana idusaba gutanga imitima yacu, idusaba gutanga imibiri yacu kugira ngo bibe ibitambo bizima bishimwa n'Imana. Haveho rero urujijo. Turasabwa gutanga, ariko tugatanga tubikuye ku mutima kandi tukabikora tubyishimiye, tubikunze. Ikindi, rwose bakristo muneze munkurikiye, ijambo icyacumi murekeraho kurikoresha. Iryo jambo si iryacu abagize itorero rya Kristo. Iryo jambo ryarangiranye n'Abisirayeli.
iryo jambo niryo mu isezerano rya kera, ntabwo ari iryo mu isezerano rishya. Iryo jambo ntabwo ari iry'itorero, ni ijambo ry'Abisirayeli. Ahubwo ijambo ry'itorero ujye ukoresha ituro. Niba wahaye mukene uvuge ngo watanze ituro ku mukene. Niba watanze ituro kugira ngo rishyigikire igikorwa, ni ituro watanze. Nushaka kurya ituro ridasanzwe ariko ntabwo ari icya 10, kuko uyu munsi ntabwo duhamagarirwa gutanga ibya 10, duhamagarirwa gutanga ituro. Kandi nyaboneka mu gihe cyose ugiye ku rusengero ubikore ubikunze, kandi ubikore bivuye ku mutima ubishaka. Nagaho rero nibyo rero nari nifuje ko tuganira, haveho urwo rujijo aho abantu bitiranya icya 10 n'amaturo. Abantu ugasanga kubera kubyitiranya birakomeza guteza ibibazo, kandi si abakristo gusa ahubwo n'abashumba bashobora kuba aribo ba mbere babyitiranya, bigatuma bisanga muri ayo makosa yo gutegeka abayoboke babo. Rimwe na rimwe ari naho haturuka ryarari ry'abashumba, ryarari ry'amafaranga, bigatuma batakaza wa muhamagaro wabo wo gukorera Imana, wo kuvuga ubutumwa, bagahindura umurimo w'Imana ubucuruzi. Ari abantu b'abapagani batizera batangira kuvuga ko amatorero y'uyu munsi asigaye akora business. Imana rero idufashe, Imana itubabarire. Hariho ibibazo bimwe na bimwe wenda ushobora kwibazaho, abantu benshi bakunze kwibaza. Bamwe bakavuga bati mbese icya 10 cyose umuntu yagitanga mu rusengero, cyangwa se ashobora kukigabanya, bimwe akaba yabitanga mu rusengero, ibindi akaba yabiha abakene. Nta kibazo, nta kibazo rwose. Niba wumva umwuka w'Imana akubwira ati uyu munsi wenda Imana yangiriye neza, yampaye 100,000, ndumva ibyo 100,000 nabitura Imana, ukumva iryo turo wariha Imana kugira ngo ushyigikire umurimo w'Imana, ariko ukumva ijwi ry'Imana ari kubwira ngo okay, 50 urayatanga mu rusengero, ayandi 50 urajya kuyafasha wenda kwa muganga muri CHUK, hari abarwayi bababaye badafite abarwaza. Niba wumva umwuka w'Imana akuyobora kubikora gutyo, nta kibazo kirimo. Igikuru nuko ibyo 100,000 uri bubitange ubishatse, kandi bivuye ku mutima, kandi ukabikora ubikunze. Hari abandi bakunda kwibaza ibindi bibazo bitandukanye, aho bavuga bati ese umuntu ufite umwenda ashobora gutanga ituro. Nge ndakoresha ituro, nubwo bamwe bavuga ngo ni icya 10. Ese umuntu ufite umwenda wa banki cyangwa se umwenda w'umuntu umuremereye atarabasha kwishyura, ese ashobora gutanga iryo turo, cyangwa se ashobora gutanga icya 10 nk'uko bamwe babivuga? Ndagira ngo mbwire ko Bibiliya itubwira ko nta wundi mwenda dukwiriye kugira usibye umwenda w'urukundo. Ikindi kandi, ese iyo ufite umwenda ntubaho? Ubaho gute se? Ubaho kubera ko Imana iba yabishatse. Ushobora kuba ufite umwenda wabuze nuko wishyura, ariko Imana ikakubeshaho. Byo birashoboka cyane. Twese tubeshwaho n'Imana. Rero uko Imana igushoboje, nubwo waba ufite wa mwenda wa banki cyangwa se w'umuntu runaka, uko Imana igushoboje, niba hari uko Imana yakugiriye neza, ntabwo umwenda wa banki cyangwa umwenda umuntu cyangwa umwenda w'umuntu ufite, cyangwa umwenda ufitiye umuntu, ntabwo byagakwiye kuba ikibazo, ntabwo byagakwiye kukubuza gutanga iryo turo ushyigikira umurimo w'Imana mu gihe cyose wumva ubishaka. Mu gihe cyose wumva ubishaka, ni byiza ko utanga iryo turo ugashyigikira umurimo w'Imana. Rero nakwanzura mvuga ko nta kintu na kimwe gikwiriye kutubuza gutanga ituro dushyigikira umurimo w'Imana, usibye kimwe gusa, usibye kuba waba wumva wowe utabishaka. Kubera ko mu isezerano rishya twabonye ko tugomba kubikora tubishaka, tugomba kubikora tubikunze. Wabitanga iryo turo, waritanga muri CHUK, waritanga muri gereza, waritanga mu bakene, waritanga mu itorero ryawe, ibyo ni ibyawe n'umwuka w'Imana uko akuyobora. Tega amatwi wumve icyo umwuka w'Imana akuyoboramo. Uko akuyobora, ni wumva wowe ushaka gutanga, utange, kandi utange ubikunze, hanyuma ubikore nk'uko umwuka w'Imana abikuyoboramo. Hanyuma rero ibyo icya 10 rwose tubisube mu mitwe yacu, kuko mu isezerano rishya nta na hamwe dusoma ko itorero rigomba kugendera munsi y'amategeko ya Mose, kandi muri ayo mategeko ya Mose harimo n'iri tegeko ry'icya 10. Ahubwo
tuyoborwa n'ubuntu kubwo kwizera Yesu Kristo, maze ubwo buntu akaba ari nabwo butwigisha icyo dukwiriye gukora kugira ngo tunezeze Imana, harimo no gushyigikira umurimo w'Imana. Imana rero ibaho umugisha, ndizera yuko ibyo ari byose havuyeho urujijo rwose. Bashumba, bavuga butumwa bagenzi banjye, reka mbasabe twirinde gukomeza guhesha isura mu murimo w'Imana kubw'inyungu y'amafaranga. Twe gutegeka abayoboke bacu gutanga amafaranga, gutanga ibyo bya 10 ku ngufu, ahubwo tubareke babikore ku bushake. Imana rero ikomeze kubagirira neza, Imana ikomeze kubaha umugisha. Murakoze.